Dutangiye filime kacu k'urukundo k'uyu munsi aho dutangiye nyine abagabo hano bibera ku mihanda cyangwa se binzererezi muri ukamwanya umukobwa wazaga bigaragara ko aturuka mu miryango yo mu bahirwa cyangwa se mu mubyeyi azabaza ati ese hari umugabo nakwishyura $1000 tukamara nijoro. Hanyuma muri ukamwanya abagabo batangira kumanika cyangwa se abagabo bibera ku mihanda nyine batangira gushyira ibiganza hejuru bati ningewe wamanitse bwa mbere. Hanyuma umukobwa itegereza undi mugabo uri ahangaho ubona ko atabyiteho rwose nta kintu bimubwiye arimo yibohera imyenda. Umukobwa ati ese weho ntabwo birimo ko mbona ntabwo ukeneye $1000. Umugabo ati hoya ati ntacyo nkeneye rwose ati ayo mafaranga ntawe nkeneye. Umukobwa ati nzerereze nkawe wo ku muhanda ntabwo ukeneye amafaranga koko. Umugabo ati ngiye ntabwo nyine imikino imeze nk'iyo ngiyo rwose n'abakobwa nkamwe. Umukobwa ati okay sawa noneho. Hanyuma abandi bagabo bakomeza kwitegereza umukobwa ati noneho urimo urazamura agaciro ati urumva ukeneye angahe se kugira ngo wemere ko tumara nijoro. Umugabo ati ngiye nta mafaranga yawe nyine ariko. Umukobwa ati nyine ukeneye ko nkora iki kugira ngo uze kuza tujyane tumara n'irino joro ryose. Umugabo araseka ati okay ntacyo noneho urama $3000. Umukobwa ariyumvira ati okay ati noneho. Hanyuma bya bigabo bindi nabyo byibera ku muhanda byirimo byitegereza nyine biri kubera aho ngaho. Umukobwa agira gutya bakuyemo $3000 abihereza umugabo. Umugabo ati ase uri seriye koko urumva uri seriye koko. Umukobwa ati se ubundi witaye kuki. Ataka kanya noneho ngwino tugende amafaranga wansabye ngaya ati ngwino tugende. Umugabo yitegereza abagenzi be bari aho ngaho ku muhanda nyine nubatangiye kumubwira ati yafata umwana ati yafata ugende. Umugabo ati ayo mafaranga ugiye kuyaha inshuti zanjye ziri aha ngaha ati ngiwe ndaza tujyane ku buntu. Umugabo wibera hano ku muhanda yasabye ko nyine ajyana n'uyu mukobwa ku buntu nyine $3000. Umukobwa yaramuhaye arabyanga nyine ahubwo asaba ko abiha inshuti ziwe. Umukobwa ati se uri seriye koko. Umugabo ati cyane rwose amafaranga y'inshuti zanjye ubundi ngenda za tujyane ku buntu. Umukobwa ati asha uri gisazi koko reka ube ku muhanda. Hanyuma umukobwa yagize gutya afata amafaranga $3000 nyine ahita abihereza bagenzi b'iki kigabo uyu mugabo wundi bibaba naga ku muhanda. Hanyuma bino bigabo bisigara bimushimira nyine. Hanyuma umugabo agize gutya afata urugendo nyine yinjira mu modoka y'umukobwa nyine ajyana n'umukobwa nyine. Ntabwo tuzi ngo umukobwa yamushakira iki cyangwa se niki gitumye aza gutwara umugabo w'inzererezi cyangwa se umugabo bibera ku muhanda nyine akishyura $3000 nyine. Hanyuma umugabo agize gutya nyine yinjira mu modoka y'umukobwa nyine bigaragara neza ko ari umukobwa rwose uturuka mu miryango yo mu mbyeyi cyangwa se mu miryango yishoboye nyine. Hanyuma nta kindi cyabaye nyine tugaruka kuri uruhande nyine muri neje ubona ko neje nyine yaraguye rwose mu mujyi. Hanyuma kuri uruhande tugaruka kuri umukobwa arimo abwira umukobwa wundi uranga ati nyine ko mumwoza mukamwitaho rwose mukamusukura vuba bishoboka. Umugabo ati rwose boss icyo uri busabe cyose rwose kirahita gikorwa. Umukobwa araseka nyine gisazi yitoraguriye ku muhanda nyine kirimo kiramwita boss. Hanyuma umukobwa akomeza kwitegereza umugabo uranga ati ariko nta gihe dufite ati mugire vuba murabona amasaha atadusize koko. Hanyuma umugabo nyine baramutambutsa nyine ngo bajye kumwitaho bamusukure nyine. Hanyuma umukobwa nawe yasigaye aho ngaho nyine kuri uruhande yitaza gusangira ka cyayi n'umucuti uranga ati none se anambwira ubundi uyu musazi mukuye he koko. Hanyuma tangira kuganira nyine nk'abashuti nyine. Umukobwa ati ngiye buriya ndashaka guha isomo ababyeyi banjye rero ati ndashaka kwigisha ababyeyi banjye bahora bansaba nyine ngo nshakane n'ibigoryi by'ibikire nyine nk'ibisanzwe nyine. Ati rero ndashaka kubazanira nyine inzererezi nyine kuri dina nyine ku ifunguro rya nimugoroba nyine tukaza gusangira nyine. Ati kiriya gisazi se nicyo ugiye kuzana ati cyane rwose ati uriya nzererezi niyo ngiye kujyana. Atari kuri muranyinisha ati umukobwa ati ngende seriye rwose ati ngiye gufata uriya musazi iriya nzererezi nyijyane mu rugo tuze kujya gusangira nyine nyibwire ko ari sheri wanjye. Hanyuma umukobwa ati none se Christian we bimeze bite. Ati nyine Christian ndabizi ko ari umuherwe nyine afite amafaranga ari kandi nta nubwo ajya mvaho nyine. Atari ko aka gapangu ni gupanga ni karamuka gaciyemo nyine kugira ngo kano gapangu gacemo nyine gufata umugabo nyine w'inzererezi wo ku muhanda nyine nkamugiramo iboga nkamukora iboga nyine ubundi mwita mujyana nyine nkamujyana mu rugo nkamwereka ababyeyi. Ati si wumva se ati ntaribi rwose ati weho ukomeza utumike nyine. Hanyuma muri kamwanya wese azabaza ati sente bimeze bite. Ati nanone se boss bwayo ko undi mugabo w'umukire uje ahangaha. Umugabo ati cyane rwose nanone pe. Ati ubwo umukobwa ati ariko boss iyi ni inshuro gatatu mu mezi abiri rwose ati urimo uragenda uzamura amafaranga y'ubukode buri munsi.
bigaragaye ko uyu ngo ari landlord cyangwa se boss w'uyu mukobwa abera mu nzu. Umukobwa agiye kuvuga ati rwose wa mukobwa we Cynthia, niba wumva utabishoboye ati rwose va ahangaho ugende. Hanyuma wa musazi cyangwa se wa mugabo kuba ku muhanda yaje abaza ati hari nanone, ati nanone uje kwaka amafaranga, ati uragarutse nanone. Bigaragaye ko uyu musazi aziranye n'uyu mugabo uranga ati Nicolas. Umukobwa barikanze ukuntu umugabo w'umuhirwa aziranye n'uyu musabirizi n'umugabo ku muhanda urangaha. Ni umugabo uranga umukira ati urimo urakora iki Nicolas? Ndi muri douche ati naje gukaraba tu. Ati waje gukaraba? Umugabo w'umusazi w'inzererezi uranga ati niba udashaka umugore wawe yaza kumenya ibintu ukora n'uburyo wirirwa umuca inyuma ugenda umutendeka abandi bagore, nakubwiza ukuri rwose ko warekera kukomeza waka amafaranga uyu mukobwa rwose. Ikigo kiti ati kokara kajoke rwose, yari joke ari umukino rwose, ati karaga kino rwose Cynthia tumbabarire rwose, ati umbabarire rwose. Umukobwa ati nguki karaga kino karaga joke. Umugabo ati cyane rwose, ati nyine amafaranga y'ubukode aragoma ameze uko twabyemeranyije, ati ntabwo nibuyazamure rwose, ati karaga joke rwose. Umugabo ati joke yari umukino koko, ati ahubwo mugira umunsi mwiza, ati ndakeka ngomba kugenda, ati tuzabe tubonana. Nuko rero ikigabo cyari cyakomeje kwitunatunira ku mukobwa uranga cyavuye aho ngaho. Hanyuma umukobwa ati ni gute muziranye uriya mugabo? Umugabo uranga yatorwaye ku muhanda ati nyine turaziranye mu buzima bwatambutse nyine. Umukobwa ati none koko, ati rwose urakoze cyane wa mugabo, ati utabaye ubuzima bwanjye pe. Umugabo ati nyine urumva ahubwo mumbwire ni iki kindi kiri bukurikire, ahubwo ni mumbwire ni iki gikurikira kindi. Ati ndatekereza. Umukobwa ati ndatekereza nyine ugiye kugenda bagusukure nyine bagukore bakogoshe nyine bagukorere nyine bakwiteho nyine mu buryo bwuzuye noneho. Hanyuma umugabo yise avaho ngaho nyine. Gusa uyu mugabo bigareye ko nyine ari ikintu yahishaga nyine uno mukobwa cyangwa se atashaka kumubwira nyine. Ntabwo byumvikana neza nyine ukuntu umugabo nk'uyu nguyu wiberaga ku muhanda nyine cyangwa se w'inzererezi yaraziranye n'umugabo w'umuherwe nk'uyu nyine bise hari nyine. Hanyuma nakindi cyabaye nyine umukobwa wundi mu bise Cynthia yaje ahangaha asanga undi arimo arivugisha ati sha nubwo ari nziza rwose afite umubiri mwiza rwose atayi. Umukobwa ati ntuze kumukunda, ati uramenye. Umukobwa ati ngewe se nkundana n'inzererezi zo ku muhanda koko? Ati hoya rwose, ati reka. Umukobwa yakomeje kwihagararaho nyine abwira mugenzi we nyine ko atakundana n'inzererezi cyangwa se n'uriya mugabo wo ku muhanda. Gusa nyine yaramufashe arimo yivugisha ngo uyu mugabo cyangwa se n'inzererezi ifite umubiri mwiza. Hanyuma nakindi cyabaye nyine umugabo bakomeje kuza kumwitaho nyine, baza kumusukura mu kubiti cyangwa nyine bamwogosha n'icyanwa nyine cyari cyarashukonywe nyine. Hanyuma umukobwa nawe yakomeje kwitegereza ahangaha nyine, umugabo nawe bakomeza kumwitanga. Hanyuma umukobwa akora muri ako kamwe nyine wese amuhamagara ati kuri telefone. Umukobwa ati mbabarira ndakwinjiza rwose, nongeye kumuhamagara ntabwo ngukeneye rwose, ntuzongere no kumvugisha. Hanyuma hari uwese azabaza ati urimo uravugisha nde? Ati ni umukobwa ahita ahindukira yitegereje neza, ati kumbe wa musore cyangwa se wa mugabo wibera ku mihanda yahindutse boga rwose gutyo wamukubise cyangwa umukobwa yabuze icyo avuga atangira kurya iminwa aradidimanga. Hanyuma wa mushuti w'ibisi Cynthia araza ati wow mbega, ati yahindutse neza kabisa, ati ndebera pe. Ati mubwira noneho Mr. ati hari ahantu naba narakubonye mberera. Hanyuma umugabo ati ahari ushobora kuba urambonye munsi y'ikiraro. Umugabo nyine aratebye nyine, abandi baraseka nyine, gusa bisa nkaho hari ikintu arimo arabahisha nyine. Hanyuma umukobwa n'umugabo bakomeje kurebana nyine gutyo. Hanyuma umukobwa ati ndakeka noneho wakwambara n'ibi ngibi. Umugabo wese amukubita n'utwenda nyine twiza nyine angajye kwambara nyine. Umukobwa ati nibyo bisigaye rero tukahita tuvanga tukagenda. Umugabo ati cyane rwose, ati ntaribi. Hanyuma umugabo nyine bamukubise utwambaro nyine. Gusa umukobwa uranga bise Cynthia akomeza kwitegereza ukuntu aba bombi barimo bararebana nyine, nawe ubona ko bimushimishije. Hanyuma muri ako kamwanya wa mugabo nta kindi yahise akora, yahise aza nyine kwambara utwenda baramuhaye. Hanyuma umugabo ati ariko ubundi kucyo nyeneye abaza uyu mukobwa uri ahangaha. Hanyuma umukobwa ati nyine ababyeyi banjye barimo barantegurira ngo ubukwe ngo n'ibitipe by'ibigoryi ngo nuko ari ibikire, kandi ngewe ntabwo mbishaka nyine. Njye ntabwo mbyiteye uko bari abakire cyangwa se ko bafite amafaranga, ibyo ntabwo bindeba. Ati kandi uko usanga bafite amafaranga menshi niko usanga ariko ndushaho no kubanga nyine ntabitayeho cyane. Hanyuma none umugabo ati none se wanga abagabo b'abakire?
ati nge umukobwa ati nge ntabwo mbyiteyeho amafaranga yose baba bafite ntabwo ibyo bindeba ati nge ndashaka gukunda ndashaka umuntu nkunda ati ibyo kuba ari abakire cyangwa ufite amafaranga ntabwo bindeba. Hanyuma umukobwa ati ese uranyumva? Umugabo ati ndakumva cyane rwose ndi kukumva muteze amatwi. Umugabo nyine akomeza gukubitamo agaswiti cyangwa se agakote. Hanyuma umukobwa ati nge nyine icyo nshaka ndashaka kumvisha ababyeyi banjye nyine ko amafaranga umuntu yaba afite ari yose uko yaba angana kose nyine nta kintu bivuze. Ndashaka ko nyine babasobanukirwa nyine byibura bwa rimwe ndashaka ko babasha kumva nyine bagasobanukirwa ko batabasha no gutandukanya inzererezi nyine n'umuntu ufite amafaranga. Nyine ndashaka ko uhinduka umuntu nyine ugaragara nk'umuntu ukomeye nyine ukagenda ugaragara nk'umuntu ukomeye nyine ku buryo batari bubashe gutandukanya inzererezi nyine n'umuntu w'umuherwe nyine w'umukire. Ndashaka guhindura nyine umuntu udasanzwe nyine. Umukobwa atari ku bundi urahisha iki ko mbona hari ibintu bidasanzwe kuri uwo musore yitagira gutya basohoka we yari iri kwambarira. Hanyuma umukobwa akomeza kumutegereza umugabo nawe akomeza kwitegereza umukobwa uri ahangaha. Hanyuma umusore ati nta kintu bivuze ariko Ana ati hari ikintu bivuze se ubundi. Umukobwa akomeza kwitegereza umukobwa ati ati noneho ati okay dukeneye kwihuta rero ati ababyeyi banjye bari barategereje cyane rwose ati barambiwe ati dukwiye kugenda. Umugabo ati cyane rwose. Hanyuma tugaruka kuri uruhande nyine umusore n'umukobwa nyine bafashe bahise bava ngaho nyine basanga nyine ababyeyi nyine aho bari nyine. Tugaruka kuri uruhande nyine ibyo birangiye tugaruka kuri uruhande umukobwa n'umusore nyine bari ahangaha bitegura nyine guhura n'ababyeyi b'uyu mukobwa nyine. Umusore ati ntagufasha se. Hanyuma umusore atangira guhaka y'umukobwa uri ahangaha nyine amukuraho n'agakote gutyo nyine. Hanyuma umukobwa arahindukira nyine yitegereza umusore uri ahangaha. Umusore ubona ko atuje rwose ufite uzuye gutanga kiya nyine. Hanyuma umusore ati ubwo rero nyine wagenda ngewe nanjye ndaje. Hanyuma umukobwa ati nta kibazo ati gira vuba vuze. Hanyuma umukobwa yise ava ngaho nyine yasanga ababyeyi biwe asiga umusore aho ngaho nyine. Hanyuma gusa umukobwa nyine isaga nkaho yari kutangiye kwikundira umusore uri ahangaha nyine yitoraguriye ku muhanda. Hanyuma umukobwa yaje asanga ababyeyi be aho bari. Hanyuma ageze ngaho asanga undi musore uri kumwe n'ababyeyi be ati mama papa ati uyu muti paragura iki hano? Papa ati umukobwa wacu rero ati twifuzaga ko. Hanyuma umusore wanga ati ndabona rwose ngiye gutangira A0 pe ati ndabona ibintu byose tujye kongera kubitangira. Umukobwa ati ntago ati uri ikiguryo wa musore uturi igicucu cy'ikiguryo ati we nta kintu usobanura ati uri ati nta n'ikintu kiri hagati yacu nge nawe ati nta n'ikintu kizigera kihaba pe. Hanyuma umubyeyi w'umumama tereko wa mukobwa ati uri kuvugisha gute mu gentleman nk'uyu nguyu? Umusore ati umva mukobwa ati ntabwo ndi umusore wavugisha gutyo rero unyitondereye ati ahubwo ngiye kuguha amahirwe ya nyuma wa mukobwa ati ngiye kuguha amahirwe ya nyuma na nyuma. Hanyuma umukobwa azegera umusore azegera umukobwa ati umva mubwire Ana rero ati nuramuka unkatiye ukanyanga ati ndaza kugura kampani ya ubundi mukene muba batindi ubundi weho n'umuryango wawe muzagaruka munyinginga mupfukama mumbwira muti murashaka gusubirana ubuzima bwanyu ati uranyumva neza ati uneza amatwi kuko amwe umusore yise aza. Hanyuma ati ndakeka ariko nicyo gihe ukagenda ukava ahangaha ahubwo. Hanyuma umusore ahangaha barikanze wa musore yitaga umuherwe uri ahangaha. Umusore ati hano ntago ari iwawe wa musore ati hano ntago ari we rwose. Umusore ati Mr. Frame kumbe wa musore bise Nicholas ngo yitwa Mr. Frame. Hanyuma ati nese weho na Anne murakundana se ati ntago bishoboka ati oya ati se kuki mutigeze mubimbwira. Umusore ahangaha witaga umuherwe nawe atangira kugira ubwara didimanga ati niyonza kumenya ko muri ahangaha rwose yonza kumenya ko uri ahangaha ati ntabwo nari kugira ati mana we ati so kuko ikibaba we ati mana we ati mumbabare rwose ati ndagiye ati mumbabare peti ndagiye rwose. Witaga umuherwe uri ahangaha cyangwa se witaga umuherwe bw'ivuga ngo azagura kampani ya ese uyu mukobwa nyine yabonye umutipe uri ahangaha nawe barikanze ati mana yanjye. Umukobwa nawe barikanze ati ntabwo bisanga ati uri inzererezi zitagira hiba. Ababyeyi bati inzererezi ati inzererezi nyabaki. Hanyuma umusore azabaza ati mwiriwe neza ati mugoroba mwiza. Umukobwa ati bawitonze buretse gato buretse ati se na uri kumwe na ba Mr. Nicholas Frame. Umugabo uranga yungura umugore ati niba bakiri nyine ngo bahaye niwa mukire wahaye watanze amafaranga yiwe ngagiye gufasha abantu. Hanyuma umusore ati
cyane ati rwose nyuma yo gusobanukirwa neza ko buri wese nyine wari unzengurutse cyangwa se abantu bose bari bandi iruhande nyine bashakaga nyine amafaranga yanjye, nta kindi nakoze nyine nafashe amafaranga nyine ndayatanga nyine, nabonaga ari ibyiza ari uko nahinduka inzererezi nyine kuruta kubaho ubuzima nari mbayeho. Umukobwa ati ngwiki, kumbe umusore uranga twituzi ko ari inzererezi nyine itagira hiba nyine yari yaratanze, yari umuherwe waje watanze amafaranga nyine kugira ngo nyine ngafashe abantu nyine yihindukira inzererezi. Umusore ati nyine n'ababyeyi banjye ubwabo nabo ubwabo bayikundaga amafaranga kuruta abantu, ati nta kintu bitaga uretse amafaranga. Ati natekerezaga ko buri wese nyine wari unzengurutse nyine nta kindi yashakaga uretse amafaranga nyine. Atari ku uyu munsi, ati uyu munsi nahuye n'umuntu uhitamo urukundo kuruta amafaranga. Umusore atangira gutera imitomo umukobwa urangaha nyine amubwira ko nyine umunsi bwo yahuye n'umuntu uha agaciro urukundo kuruta amafaranga nyine, nyuma yuko ngo yari yarasanze nyine abantu bose nyine bamuzengurutse ngo baza bashaka amafaranga yiwe, nta muntu uza mukunda cyangwa se nawe uza akeneye kugukunda nawe, ahubwo bose ngo baza bashaka amafaranga yiwe. Bigatuma umusore agira gutya agafata amafaranga yose yari afite akayatanga mu gufasha abantu nyine, bikaza no kurongera yihindukiye inzererezi cyangwa se yigereye kuba ku muhanda nyine. Nuko byarangiye rero umunsi yagize gutya basomye umukobwa mu akabizo gutyo nyine, urukundo rutangira rutyo. Gushimira cyane ko abanye natwe muri aga filime, gusa gukomeza kuba natwe uri mu tundi dufilime, ukora subscribe, like, share na comment. Wakoze cyane.